tumukurikire. Ni umunyamakuru w'inararibonye, agira ngo akazi ke keshi yagakoze kuri Flash, muranazinduka na buri munsi mu biganiro bitandukanye. Yagiye rero adusangiza ku buzima bwe bwite, ariko ikirenze nuko uri buze kumva uburyo ki muri iki kiganiro twagiranye. Ubundi yataza kuba umunyamakuru ngo ubu yari kuba ari umuntu umeze gutya, wa muntu ukurura imbarutso akavamo akantu, yari kuba ari umusirikare. Nizo nzozi yari afite zo kuvuga ati nintaba umunyamakuru nzaba umusirikare. Byinshi byiharire cyangwa se byinshi byihariye utaruzi ku munyamakuru Alphonse Twahirwa. Bayikaze mu kiganiro twagiranye. Nitwa Alphonse Twahirwa, ndi umunyamakuru wa Radio Flash FM na televiziyo Flash. Nabyirutse mbikunda, numvaga amaradiyo, uretse ko icyo gihe hatari n'amaradiyo menshi cyane, habagaho radiyo imwe, Radio Rwanda. Hanyuma nkumva abanyamakuru uburyo bavuga amakuru, bapresenta amakuru, bakora ibiganiro, hanyuma numva ndabikunze. Hanyuma ntekereza ko nta bundi buryo nagomba kubikora uretse kujya kubyiga, uretse ko na mbere yose nakunda gusoma utunyamakuru tw'abana, ubwo ndavuga za Hobe, ariko nagiye nkura nasomaga ibitangazamakuru byari biriho icyo gihe, kuko wenda ubwo nyuze gato cyane naho nize mu bigo bifavoriza ibijyanye no gusoma. Nasomaga ibitangazamakuru za Jeune Afrique, byari ibitangazamakuru wenda nimero zabo zangiragaho zishaje nk'umunyeshuri, ariko narabisomaga, ngasoma ibitangazamakuru byo mu bihugu by'abaturanyi za New Vision, Daily Monitor, aho niga muri college Christel wa Nyanza. Ibyo bitangazamakuru baga bafite abonoma nabibonaga. Hanyuma rero maze uko kubikunda kwatumye njya kwiga ibijyanye n'indimi n'ubuvanganzo, kuko nagiye kwiga muri Rate Langue Moderne muri college du Christel wa. Akenshi numva nshaka kuzaba umunyamakuru kandi usesengura, ko numva ko umuntu wize indimi ubuvanganzo ashobora gusesengura. Hanyuma rero ntabwo byarangiye gutyo. Muri 2011 nagiye muri kaminuza y'u Rwanda. Nagiye mfite amanota meza, nari mfite amanota ya mbere mu gihugu. Icyo gihe nari mfite option nk'ebyiri, nashaka kwiga amategeko droit, ubundi nkumva nshaka kwiga political sciences. Ariko nyuma kubera ko mvaga mfite passion y'itangazamakuru, niga journalisme et communication muri Université Nationale y'u Rwanda i Butare icyo gihe. Ariko hagiye habaho impinduka, natangiye muri National University of Rwanda, ariko naje kurangiriza muri UR. Hanyuma muri 2012 niga mwaka wa kabiri muri university, hari ikinyamakuru cyandika online cyangwa se gikora kuri internet nakoreraga. Inyamakuru yari website yandikaga mu Cyongereza ikora ibintu bya showbiz, yitwaga berwa.biz. nari umwanditsi wayo, njya mu bitaramo, nkora ama interview n'aba star cyangwa se byamara bitandukanye ngaho mu Rwanda. Ariko numvaga kwandika kuri website amakuru y'ibyamare aba star, numvaga atari yo passion yanjye, kuko numvaga ndi umunyamakuru ifuza gukora presentation, kujya kubwira abantu amakuru. Uko burya nibwira ko uko numvaga ko umunyamakuru wundi atagomba kujya kuri mikoro za radio cyangwa se ngo ajye imbere ya televiziyo agiye gusoma amakuru. Numvaga ko umuntu agenda agiye kubwira abantu amakuru, numvaga ibyo ngibyo bitaryoshye. Muri 2013 nibwo nerekeje kuri Radio Flash ikorera hariya ku Kimihurura mu mujyi wa Kigali. Hanyuma icyo gihe natangiye ndi mu reporter, ariko nari n'umunyeshuri. Hanyuma icyo gihe naratangiye ariko gusoma amakuru, ko natangiye mu kwezi kwa gatatu. Ibijyanye no gusoma amakuru nabigezemo nibura mu kwezi kwa 8 ko mwaka n'undi wa 2013. Hanyuma rero icyo gihe maze kugera muri Flash, ni radio nakundaga cyane, maze kusa n'umenye ubwenge mo gato no kumenya gusesengura. Ubwo amaradio sinigeze mvuga uko amaradio privé yigenga yaza, ariko nza gukunda Radio Flash. Abanyamakuru bayo numvaga mbakunze, bagiraga ibiganiro nakundaga. Hanyuma biza inza no kugira n'amahirwe, niba nabyita amahirwe, njeze kuri Radio Flash. Ibiganiro byose nakundaga nibyo bampaye gukoramo kugeza n'uyu munsi, yaba Saturday Press Review cyangwa se ikiganiro gisesengura byasohotse mu binyamakuru, ari n'ikiganiro cyabaga mu gitondo, ubu ni ikaze Umunyarwanda nagikundaga, akaba na Good Evening Rwanda narayikundaga. Ibyo nabyo ntekereza gushobora kumbaza utese byagenze gute kugira ngo ari byo ujyamo, cyane ko hari option nyinshi. Abantu benshi bakunda itangazamakuru rya siporo,
nagiye numva nayo nshaka gukora siporo uko nakundaga uburyo abanyamakuru nk'aba Jean Lambert Gatare uburyo wogezaga umupira nayo nkumva nakogeza umupira numvaga ari ibintu byanjye numvaga nabishobora ariko ngeze kuri radio flash naje gusanga ibijyanye no kogeza umupira urukundo rwagiye rugabanuka nisanga nkunze cyane bya biganiro nakubwiye nakundaga nkiri umunyeshuri muri secondaire ndetse no muri kaminuza. Akenshi burya ikintu gitonda umunyamakuru bwa mbere kuri radio nakundaga radio na byose umva no gusoma n'iki byose no gusesengura ariko ikintu cyantunguye iyo umuntu ageze muri studio radio bwa mbere uba wumva hari n'uvuga ushobora no kuri bushye narabanje ndakubita ngo kwa kuntu abantu bajya nko mu bukwe bagafata mikoro imeze gutya nabanje ndayikubita kugira ngo numve ko wenda yibiriho abantu twakuranaga icyo gihe basiniya baranseka cyane ariko ntabwo nacitse intege hanyuma numvaga mfite amatsiko yo kumva uko abantu bazakira n'ijwi ryanjye narinzi ko ndi umuntu wa mbere mu iki gihugu cyangwa se ku isi uvuga nabi ku buryo najya kuri mikoro abantu bagahita bazimya radio ariko ntabwo ariko byagenze abantu bakunze ibyo nibwira ko abantu bakunze ibyo mvuga kurenza wenda uko mvuga. Nakiriye abantu benshi kuko ndatekereza ko ubanza umunyacyubahiro urenza abandi ukomeye cyane mu iki gihugu cy'u Rwanda ntarakira ku meza y'ubusesenguzi ndumva ari nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Abenshi rero buriya nibyo wenda iyo umuntu ari muto ari abantu bakuru mu myaka bakuru muri politiki yo kubaza n'ubuzima wenda babamo umunsi ku munsi ndabyibuka rimwe nakira the former prime minister Bwana Pierre Celestin Rwigema zikaho zari prime minister niho nabanje kuza nugira akantu mvuga nise ko yabaye prime minister yabaye minister of education ari muri yara mu nteko nshinga amategeko y'umuryango wa East Africa mu nteko nshinga amategeko y'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba aho kantu nyine kumva ko ari umuntu urenze abandi icyo gihe ku rwego rwanjye nakiraga uko icyo gihe numva hari muri 2015 kabanje kuzamo gatoya ariko nk'iminota nk'ibiri uburyo umaze kubaza umuntu ikibazo cya mbere ukubona uburyo agusubije hanyuma ukabaza ikibazo cya kabiri yumva ibyo umubaza nawe ubizi bigenda uretse wenda kumva ko ari high profile person yari umuntu ufite icyubahiro kirenze nta challenge nyinshi cyane nigeze ngira cyane ko nagiye gukora ibintu numva nabigiye mu mbizi neza numva mbisobanukiye kandi mbikunda. Umunyamakuru ni ugusoma uravuga wenda ko ngo ari umunyamakuru abantu badashidikanyaho oya benshi barabishidikanya kandi nibwira ko byaba ari byiza bakomeje bakanashidikanya ariko icyo mvuga buriya umunyamakuru no gusoma ukaba uzi niba uzagana wenda ufite abatumirwa kuri topic wenda dufata urugero politiki ukaba uzi ngo se politiki igiye kubabaza ni politiki y'u Rwanda ukabanza ugasoma politiki y'u Rwanda ibivugwa n'iki ese biravugwamo iki ni ibiki wenda wumva ushaka abantu bamenya ese umuntu ugiye gutumira cyangwa se mugiye kubiganiraho we abyumva gute we abifite we umenye nibwira ko mbere na mbere gusoma hanyuma ikindi ukanakurikirana n'ibindi bitangazamakuru byinshi ukagira umenyi buhagije ukareba ko abandi banyamakuru bakuruta aba seniors yaba aho mu Rwanda international cyangwa se even abo mu karere kumva ko bagenda bakora nibwira ko icyo ari cyo kintu gifasha ariko mbere na mbere no kutitinya icyo ni kimwe icya kabiri ukidocumenta cyangwa se ukihinga nko abantu imvugo z'abantu bakunda kubikoresha ukumva ko byanze bikunze ibintu ugiye kubaza nawe ubizi ku buryo n'uwabikubaza mu mwanya watumiye nawe utaburaho ibyo usobanura cyangwa usabiramo ibisobanuro nibwira ko ari cyo kimfasha mu batumirwa bose tugirana ibiganiro mu nzego nyinshi kuko urumva burya mu Rwanda dukora nk'aba médecin généraliste cyangwa se abaganga baba généraliste uzi ko ari bavura ibintu byose no mu Rwanda kubera ko nta specialisation mu itangazamakuru irahagira cyane usanga umunyamakuru uyu munsi wakoze ku buhinzi ejo wakoze ku bworozi ejo wenda wakoze ku burezi ejo wenda wakoze ku buzima wenda wakoze kuri politiki wenda wakoze kuri siporo nibwira ko ibyo byose bisaba kubisoma hanyuma kandi ukajya uganira n'inzobere cyangwa se ugasoma n'ibyo impuguke mu izo fields cyangwa se mu izo nzego mu ibyo byiciro bagiye bandika iki gihe biragufasha bikaguha ubumenyi bw'ibanze ushobora guheraho uganira n'umuntu w'umwexpert cyangwa se wazobereye mu ibyo bintu mukaganira uri aho ngaho
nkunda kuvuga ntigiye ndi umuprofane mw'iki kintu ariko nakuzanye nk'impuguke bigatuma iyo mpuguke uyiganiriza nk'umuprofane ariko ugasanga hari icyo mugezeho kandi cyubaka sosiyete nyarwanda. Akenshi burya biterwa hari umwanditsi umwe wigeze kwandika igitabo akita wakati ukuta, igitabo cy'igiswahili kigaragaza uburyo niyo abantu bafite difference d'âge cyangwa se barutana mu myaka cyane burya hari ibintu bashobora kudahuza, ariko na n'uyu munsi ntekereza ko partnership yanjye n'impanga yanjye Peter Muyombano n'abandi byagenze neza, ariko Peter Muyombano by'umwihariko yari umuntu twize muri generation zimwe tubana mu tuntu twinshi twa buri munsi, hanyuma kujyana nawe mu kiganiro ni ibintu binyorohera cyane kurenza abandi bantu bose twagiye dukorana. Ubudasabwo ni bwinshi n'abandi bose burya buri muntu wese agenda agira umwihariko we, ariko buriya Peter icyambere ni umuntu iyo mugiye gutegura ntabwo bisaba ko mwicarana igihe kinini. Hanyuma icya kabiri ni umuntu uri kuraje utiganda, n'abandi ntibibuze ko wenda biganda cyangwa se bigandaga, ariko ni wa muntu ushobora kuboneka igihe n'imburagihe. Ibyo rero bituma gukorana nawe cyangwa se byatumye no gukorana nawe birushaho kuryoshya, birushaho kugira. Hanyuma hakabaho n'ikindi kintu cy'uko niyo partnership cyangwa se gufatanya kwanjye nawe abantu bagiye banabikunda kandi byaduhaye n'umusaruro. Nibutsa n'abakurikiye n'iyi televiziyo yanyu ko 2015 ikiganiro Ikaze mu Rwanda cyakorwaga nanjye na Peter Muyombano cyanahembwe nk'ikiganiro cyiza mu gihugu. Icyo gikombe winjiye mu bubiko bwaho Radio Flash FM ndetse na televiziyo ubukombe mu bitangazamakuru mu Rwanda bika ibikombe, ibyo bikombe ubisangamo. Hanyuma kandi mu mwaka n'undi twatwaye n'igikombe cya Good Evening Rwanda, iki gihe nacyo nagikoranaga na Liliane nawe twarakoranaga ngaha. Urumva rero ko impanga yanjye Peter dufitanye utwo tuntu twinshi kandi n'uyu munsi nibwira ko niyo turi kumwe uba wumva hari ibintu bigize nta mwihariko wenda navuga ngo kuki uvuze ngo ntuvuge abandi mwagiye mukorana cyangwa se mwagiye mukorana. Niwe twakoranye n'igihe kinini kurenza n'abandi turi gukorana ubu ngubu, abenshi ubona abantu tutaramenyana cyane cyangwa se hataragira igihe, ariko twarakoranye ibitondo, turakorana imigoroba, turakorana kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu, umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu. Urumva n'umuntu dufitanye utwo tuntu tw'udukoryo twihariye, hanyuma bikarenga kuko buriya byanarenze no gukorana biza gusanga ni impanga yanjye buriya. Yes, Flash ni radio burya igira, nago ndakorera ama radio ya leta, ni nakoranye na private, niyo radio nyine nakoreye uko kuva natangira kwinjira mu itangazamakuru rivuga. Nakoreye Radio Flash FM, igira management nziza cyane, igira uburyo abakozi baho ubona iyo uri muri Flash bawumva uri muri family ntago wumva uri muri company. Iki rero gituma mbona ifite kirusha handi abindi bitangazamakuru, kandi n'uburyo yanubatse n'izina ubwayo mu bantu bituma nayo yidistinga. Umufasha ndamufite, ndi mariye, ntago nyiri umusore nkawe, ndi mariye, mfite umugore ariko nta kindi kirenzaho. Idasanzwe ndamukunda kandi nanjye arankunda, aranyubaha kandi akanyitaho mu buryo bwose bushoboka. Muri iki kiganiro twagiranye, ubundi yataza kuba umunyamakuru ngo ubu yari kuba ari umuntu umeze gutya, wa muntu ukurura imbarutso akavamo akantu. Numvaga nifitemo ibintu byinshi, numvaga nifuza kuba naba umuganga cyangwa se nka umusirikari, ariko mu gihe numvaga ko ndamutse mbaye umusirikari byaba byiza mbatijwe nk'ibintu by'ibirokoroko ahangaha, ugasanga ari nk'ibintu bitukura ahangaha. Numvaga ko mbaye nk'umusirikari nibura naba nka general cyangwa ikindi kintu, ariko hejuru aho ngaho ntawe umunyamakuru. Numvaga naba umuganga, numvaga nkunze kuba muganga kuko numvaga najya mu rwego rutuma nita ku bantu cyangwa se rutuma menya ibibazo by'abantu kandi nkagerageza kuba nashaka inzira yose byakemukamo. Ikintu cya mbere burya ntinya mu bantu, ntabwo niyumva nk'umuntu wamenyekanye. Mba nzi ko nta n'umuntu nzi, umuntu nzi buriya nibwira ko ari madame wanjye, ari umufasha wanjye. Ariko burya icyo ntinya mu bantu, nifuza ko umuntu yambona bigatuma atazongera ntinya ko umuntu ashobora kumbona
bigatuma atazongera gukurikirana ibiganiro nkora. Iki kintu nkigendera kure, kuko urumva niba umuntu yumva ndi wa muntu wicaranye na minister kanaka, wicaranye na doctor kanaka, wicaranye na lecturer kanaka, wicaranye n'umuntu uwo ari wese, ariko turimo tuvuga ibyubaka abanyarwanda, nibwira ko bitaba byiza ambonye muri yasuri ugati burya ni wa undi kumbe. Bivuze ngo ikintu cyose cyatuma nangiza isura ya kariyeri yanjye uretse no kuntera ubwoba, kigendera kure. Wenda gishobora kuba cyaba, ariko wenda kizantungure nta kigizemo uruhare. Aho turakanda subscribe kanda kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe akoko hasi, nurangiza kugakanda ukanda kantu k'inzogera gahita kaza kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi. Niwe musitari wifuza ko twazasura, jya muri comment utwandikire, cyangwa se ikindi kintu wifuza ko twazavugaho. Hama numara kutwandikira, nubona binashoboka unyerukire kuri iyo nimero ya WhatsApp dushyira kuri buri video dushyizeho, kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi. Like, comment and subscribe. The ZOOM TV24 iyi niyo channel ya mbere ya YouTube mu kugeza amakuru adasanzwe y'imyidagaduro, amakuru ya politiki, amakuru y'ubuzima, inkuru z'urukundo ndetse n'amabanga y'abakuze, urwenya na byenda gusetsa. Nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi. Turabakunda.